Umukinnyi, Chouchou. Umu acteur mwiza cyangwa umu actrice mwiza wiyaminiye scène ifite ikomeyemo, izindi zose ziroroshye, nta n'isura izagaragara uretse ahantu hamwe gusa. Ni ahantu tuzaba turi muri chambre, ntabwo ari igihe, ashobora kuba ari undi, ariko umusaza nkanjye cyangwa Birumvikana. Ikizaba gihari ni ukuvuga ngo ni umusaza nyine uzaba utetse umwana, abona umwana. Muri make ni sugar daddy. Ni sugar daddy, atandukanye na wa mukobwa wa nyirabukwe. Yaje hari impamvu, ibyo ni n'indi histoire. Hari impamvu yatumye akunda urugo yarasasiwe, akaza gushaka utu twana. Ashobora kuba ari irari, ashobora kuba ari impamvu, ashobora. Hari impamvu nyinshi nyine. Noneho ubu bazaba bemeranyijwe aho bazaba bari muri chambre nziza, igitanda cyiza kiriho ibyangombwa byose na garde-robe. Cya mbere ni ugukuramo akantu Nayo agashati yaba best nayo agashati cyangwa agapira azaba yambaye, akagakuramo, agahita amanika muri garde-robe, agahindukira gutya, ni isura izagaragara gusa, agahita ahindukira akavuga ngo: "Urayuzuza si 25 se? 20, ndaguha 25, oya, ni 30." Urebe ngo urayampa, agahita amanura rero agakabutura azaba yambaye cyangwa akajipo gatoya nako gateye ukuntu. Ubwo se abaye nta kintu yambayemo imbere, yayimanura? Oya nyine, icyo gihe Uhita ukora ntuza système kwerekana ko wamanuye. Iki tuzaba dushaka ni uko ni ukubona kuko ngewe ko ibyo yavuze nabyumvise. Ni uko wenda ntabwo wajya kumwambika ubusa buri azaba yambaye. Oya, ibyo yavuze njye nabyumvise. Azaba yambaye ikariso, birumvikana. Hanyuma amanure ku buryo hano hantu hirabura ahangaha. Ese hose haba hirabura? Mu ngoro z'ikibuno hirabura. Icyo ndagihakana. Hari abakobwa. Icyo dushaka ubwo uzaba hafite ni uhafite hirabura, ariko akaba ari inzobe ariko hirabura. Turashaka uw'inzobe ariko ufite ahirabura. Hano ku buryo aho hantu bahakamera ahindukiye gutya, igisoza rero kigata inkunda. Noneho cyarangiza, iyo ni iya mbere. Iya kabiri tumushakaho uwo muntu ni ryajwi, wenda umuntu ashobora gufata n'irindi, ariko ijwi dushaka ni Iryo jwi rero ugiye kuritubwira. Ni za nyuguti ngo ntawe uvuga ngo b p t m, oya. Aho. Ariko a niyo yiganzamo. Ako kantu. Ibi tayari.